Reka nkwifuriza ibihe byiza dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeza kutwereka ko mudukurikira. Aka kanya tuje kukugezaho ubusobanuro bw'izina Amandine. Amandine ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rikomoka mu rurimi rw'Ikilatini ku ijambo Amandus bishaka gusobanura aimable. Ni ukuvuga uwo wakunda tugenekereje. Amandine rero aho ari umukobwa ufite imiterere yihariye ukora ibyo yiyemeje akaruhuka ari uko bigezweho mu buzima busanzwe rwo gakundwa n'abantu benshi ahari hose bamwiyumvamo. Amandine kandi ngo abakunda gushora imari cyane mu bikorwa bimushimisha agaharanira no gutsinda mu byo akora mu buzima busanzwe. Ngo abakobwa bitwa iri zina kandi usanga barihebeye imikino ariko kandi ngo abakeneye n'inkunga kugira ngo atsinde ubwoba no gushidikanya. Rimwe na rimwe ngo hari igihe kwiyemeza cyangwa gufata umwanzuro wo kwinjira mu bintu bimugora kubera gutinya cyangwa se gushidikanya, mbese ngo akenera umuntu umuba bugufi akamubwira ko ntacyo bitwaye. Ibintu bijyanye n'imyemerere rero kandi ngo biramushimisha bikanamufasha kubera yuko bimuha kuyobora ubuzima bwe akurikije uko abyiga. Ni ukuvuga ngo ibyo yiga mu idini biramufasha kandi bikamuyobora mu bisanzwe. Amandine kandi ngo afata umwanya wo gusuzuma ibintu n'abantu, ntabwo ajya apfa guhubukira ibintu uko abonye. Mbese ngo n'inshuti z'ubusanzwe zisesenguye zose azi neza ibyazo, n'uwo baba inshuti amubeshya ngo abamuzi kubera yuko mu byo atekereza kandi akanitaho gutekereza ku bantu no gusesengura ibindi byose abona biba biri hafi. Mu bisanzwe kandi ngo Amandine abakunda gufasha kandi ibyo yumva bimushimishije arabikora atitaye uko abo ku ruhande babibona. Mu buzima busanzwe kandi ubucuti kuri we ni ngombwa cyane, akaba ari n'inshuti yizerwa akanizera abandi mu bisanzwe. Ngo Amandine akunda kuba ari umukobwa mwiza kandi abantu benshi barebera inyuma bagahita bakunda, uretse ko ngo no ku mutima we aba ntacyo atwaye. Dushoje rero dusuhuza abantu bose bitwa ba Amandine, namwe bamuzi mu basangize iyi nkuru bimenye kurushaho. Nawe izina wifuza ko tugusobanurira bicishe munsi inkuru mu mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo, tuzagusubize twifashishije ubushakashatsi. Turabashimiye.